niba ibyo usaba bifitanye isano n'ubwami bw'Imana, nagusinyira nta mpamvu Imana itazabikora. Ariko niba ari kugira ngo unezeze kamere yawe, izabiguha yego, ariko nta nyungu y'Imana irimo. Abantu bari gusuzuguza Imana inkunga yabateye, ikaguha amafaranga ukayasambanamo, ikaguha icyubahiro ntuzubahisha abandi, ikakwambika ntiwambika abandi, ikakugaburira ntiwibuke kugaburira abandi, ugasuzuguza Imana inkunga yaguteye. Nubwo hahaguruka imbaraga mbi nyinshi zigwanya Imana, Bibiliya iravuga ngo itorero ryubatswe ku rutare n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Imishinga yanyu muyishoramo amafaranga, nyiri umushinga yawushoyemo amaraso. Iby'itorero bikurikiranira hafi, ntiryubatswe ku muntu uwo ari we wese. Ntabwo ryubatswe ku muntu uwo ari we wese. Nyiraryo yariraririye ijoro i Getsemani, yakubiswe inkoni nyinshi, yambaye ubusa ku bw'itorero, yarapfuye arazuka, amavi yose azapfukama, indimi zizamya ko Kristo ari Uwiteka. Itara ry'Imana ryari ritarazima. Nubwo twasinzira ijambo ry'Imana rikaba ryarabaye ingume, ndebe ibintu byuzuye kuri YouTube mw'abantu, ndebe ibintu byuzuye buhamya bwo kubesha, ibintu abantu bahimba bashaka views. Nubwo hari ibyo bintu byose bimeze bityo, itara ry'Imana ntirirazima. Nubwo ijambo ry'Imana ryabaye ingume, nubwo iyerekwa risigaye rigoye, ariko itara ry'Imana ntirirazima. Mu byutse abantu bari hano, mu byutse abantu baratura, mu byutse nta muntu ubika ibyaha mu mutima ngo byemere, mu byutse nta wakura mwinda ngo yongera ririmbe, mu byutse nta muntu yagambana ngo narangiza gigaburogera, mu byutse nta muntu yahemuka ngo yambure ngo akomeze aririmbe no musenge. Ntabwo byashoboka. Mu byutse buzagaruka. Beneda, dufatanye kubitekereza. Nibi bitotsi by'amasaha nk'abiri bingana n'umuvumo w'imyaka 400, hajya we byusinziriye ukwezi ibi waguha fagitire. Itorero rya Kristo ko risinzirira kandi iyi fagitire ndabizi ko tuzayishura. Ushobora gusinzira ku giti cyawe, ushobora gusinziriza urugo rwawe, no mu itorero dushobora gusinzira. Rwandiko rwa mbere rwa Samweli ibice bitatu umurongo wa mbere, n'urupapuro rwa 261 abantu batari inshuti cyane za Bibiliya. Rwandiko rwa mbere rwa Samweli ibice bitatu umurongo wa mbere turageza ku murongo wa gatatu, aravuga ngo uwo mwana Samweli yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli, kandi muri iyo minsi ijambo ry'Uwiteka ryari ingume, nta kwerekwa kwari kweruye. Icyo gihe Eli yari atangiye guhuma atakibona. Bukeye mu majyama ajya ku buriri bwe, itara ry'Imana ryari ritarazima, kandi Samweli yari aryamye mu rusengero rw'Uwiteka aho isanduku y'Imana iba. Amen. Twarangije gusoma, nta nubwo ndi butinde hano, nagira ngo mvuge ibintu nka bibiri. Kimwe ndakivuga ku rubyiruko, ikindi ndakivuga kuri twese nk'itorero, kuko igiterane cyateguwe n'urubyiruko. Imana yabanye n'Abisirayeli mu myaka 430 bamaze muri Egiputa, hanyuma igira umugambi wo kubakurayo, kuko mbere y'uko bajya Imana yavuganye na Aburahamu iramubwira ngo urubyaro rwawe. Icyo gihe Imana yaramubwiye gutamba igitambo, hanyuma imubwira ko ari butegereze igihe Uwiteka ari buze bagakora isezerano. Bibiliya iravuga ngo yirirwa agwana n'inkongoro ku kirengazuba cyangwa se nimugoroba arasinzira. Nari mvuze ngo arasinzira, asinziriye. Imana iza kuza yasinziriye, iramubwira ngo nari kuba nkuvumye ariko sinzabikora. Icyakora urubyaro rwawe ruzakorera abandi bantu imyaka 400. Beneda, dufatanye kubitekereza. Nibi bitotsi by'amasaha nk'abiri bingana n'umuvumo w'imyaka 400,
Harya wowe ibyo usinziriye ukwezi ibi waguha fagitire. Itorero rya Kristo ko risinzirira. Kandi iyi fagitire ndabizi ko tuzayishura. Ushobora gusinzira ku giti cyawe, ushobora gusinziriza urugo rwawe, no mu itorero dushobora gusinzira. Ndaza kubigarukaho. Bagiye kujya muri Egiputa bitangiwe imbere n'utwa Yosefu, bamara imyaka 430 muri Egiputa. Hanyuma nubwo byari bimeze gutyo, Imana yari igishakisha ubundi buryo bw'uburyo yabakurayo. Bibiliya ivuga ngo ntabwo yishimira kupfuye apfa burundu ngo ahubwo ihora ishakisha uburyo. Erega nubu kuba twaje guterana n'ubundi buryo. Ubu Imana yaje kuvuga ati kanguka, kanguka ube maso, komeza ibisigaye bitarapfa. Umushinga wo gukura Abisirayeli muri Egiputa urasa neza neza nk'uwo gucungura itorero. Imana yawukozeho imyaka 430. Buri munsi Imana yabikoragaho, yarabitekerezaga mu nama y'ubutatu ikavuga ngo twakore iki ngo bave. Ni nk'uko gucungura itorero kuva mu itangiriro 3:15 Adamu akoze icyaha. Imana yaravuze ngo mu rubyaro rw'uyu mugore uhemukiye hazavamo uzakumena umutwe na uzamukomeretsa agasinsino. Buri munsi na by'Imana bitekerezaga. Ntabwo mujya mutekereza imbaraga Imana yakoresheje mu gukura Abisirayeli muri Egiputa. Zari imbaraga nyinshi kuko Egiputa y'icyo gihe yari yampire, yari imeze nka Amerika y'uyu munsi. Batwaraga ibihugu 120, bari abantu bakomeye ku isi. Gukura Abisirayeli mu maboko yabo bantu byasabye imbaraga nyinshi z'ubuma. Ntabwo navuga ibihano 10 Imana yahanishije Farawo, ariko igihano cya nyuma cyari kiremereye, kwari ukwica abana b'imfura. Ntabwo muzi ko twacungujwe igiciro cy'amaraso. Nubwo agakiza ari ubuntu, ariko byaramuhenze Yesu. Byamusabye kurari Gorogota, Nyabihanga, Getsemani, yahuye n'ibibazo bikomeye. Yesu yarababaye nubwo yakaduhereye ubuntu karamuhenze. Niyo mpamvu tudakwiye kubifata nk'ibisanzwe, dukwiye kubiha agaciro kabyo. Bibiliya iravuga ngo Abisirayeli bahaguruka muri Egiputa, Imana yari yarateganyije buri kantu bazakenera kugira ngo babe uko Imana ishaka. Imana yari izi ko bazanyura mu nyanja itukura ifite ubujyakuzimu bwa 200 meters. Ijoro rimwe ihuhutisha umuyaga, ibakorera umuhanda umeze nka kaburimbo, n'abana barambuka n'inka zirambuka. Yari izi ko bazanyura mu butayu butagiramwo ibiryo, butagiramwo amazi, imeza, amaguru, urutare rugenda rubakurikiye. Ibuye ryameza amaguru, siterene yuzuye amazi kubera faveur y'Abisirayeli. Yari izi ko bavuye muri Egiputa barenze 2,000,000. Imana yari izi ko mu butayu nta biryo bihari, ibakorera umutsima mwiza witwa manu. Umuntu yayijyaga ari uruhinja, undi akayijya ari umusaza w'imyaka 70, 70, bose ntibagware bwasha. Ariko ikintu cyababaje Imana ngo buri munsi barayivovoteraga. Turarambiwe, tuzajya manu tugeze ryari? Ngemba ku mbuga nyinshi za WhatsApp, iyo ushizeho ijambo ry'Imana nta n'uvuga ngo amen, ariko uzashiraho ugwenya urebe n'umenya aho bavuye. Abantu banze ijambo ry'Imana icyo gihe n'ubu banga ijambo ry'Imana. N'abasenga benshi ntibasenga Imana kuko bayikunda, bayisenga kuko bayishaka amaramuko, bayisengeshwa n'ibibazo. Hanyuma Imana birayibabaza, ariko mu mbaraga zayo yari yabakoreye umutsima mwiza urimwo byose kugira ngo bagubwe neza. Abantu benshi bafitanye ibibazo n'Imana. Umwe ni data yatubwiye akantu gakomeye ngo abantu bajye akawunga ngo bayivovotera ngo bashaka n'inkoko. Njye nabanye n'umuntu mu nzu, ndi umusore, yari afite igipande kimwe cy'igitenge, yari umukene w'umudamu. Abaririmbyi baririmbana bakajya baza kumutira ibitenge, bakavuga ngo duhe bya bitenge ngo byiganjemo amabara y'ubutuku. Undi munsi bakaza abandi ngo duhe ibitenge ngo birimo amabara y'ubururu. Kumbe igipande kimwe cy'igitenge Imana yagihindura amabara.
Imana itaguhaye imyenda myinshi iyo ufite ikayirinda ikayisiga ubwiza ufite ikihe kibazo? Niguha ibirayi n'ibishimbo, ibirayi n'ibishimbo igashyiramo amaproteyine utabonye ukabyihuha ufite ikihe kibazo? Mu butayu ntibahunika mu bigega, mu butayu batungwa na manu, kandi manu nta kibazo itera ntacu. Irimo byose bihagije ngo umuntu amere neza, ariko kubera kutanyuka abantu bivovoteye Imana. Imana yabatsindiye Sihori na Ogi, bari abami bakomeye, nabo bameze nk'Uburusiya bubu, bari abantu bakomeye cyane. Imana irababatsindira, Imana yabakoreye ibitangaza bikomeye. Agakweto bambitse umwana yavutse, ikirenge cyarakuraga n'agakweto kagakura. Mu myaka 40 ntibahinduye inkweto. Agakanzu bambitse umwana yavutse mu butayu yarakuraga n'ikanzu gakuru, byasa neza nk'ikanzu Yesu yambaye, nayo ntiyari ifite ayiteranyirije. Ariko buri gihe barayinaniye, abenshi bapfira mu butayu. Reka twihute, Imana kuko ariyo kwizerwa ku masezerano yayo, binjiye mu gihugu cy'isezerano. Iravuga ngo uwo munsi itembagaje agasuzuguro kose k'Abanyegiputa, ibaha igihugu. Umugwa mukuru ubahitwa Ishiro, bahamara imyaka 400. Ubwo tugeze mu gihe cyo kwa Eli ariho twasomye. Muri iyo myaka 400 hano twasomye ngo ijambo ry'Imana ryari ryarabaye ingume, ngo nta n'ukwerekwa kwari kukihari. Bari baraziza akantu kamwe gusa kitwa akamenyero. Akamenyero, umuntu amenyera ico yamenye. Iyo urambagize umukobwa muhura mwese muhumeka gahoro, nta ureba mu maso yundi, mbese ukagira ngo muraba marayika. Reka uzamugezeyo akumenyera, avuga ati witonde n'iwacu twarajyaga. Iyo umuntu ajya gusaba akazi ntashobora gukererwa n'umunota n'umwe, ariko reka azamenyera amasaha bosi ahagerera n'uburyo gakogwa, atangira arenzaho itanu ejo ikaba icumi akajya akererwa isaha. Iyo umuntu agifite igihunga afite ibyaha aza mu rusengero, ni wo wa mbere ntakererwa. Ubona afite umutima ushaka Imana, ariko reka azazamara imyaka itanu hano, atangire kwigira umutagatifu, yumve byose yarabimenye, atangire gucira imanza baje vuba. Wewe ubugira ngo yungirije Imana. Akamenyero nico kintu kibi kibi. Rwanda rwagize umugisha rwumva ubutumwa bwiza, harenze imyaka birengeje imyaka ijana, ariko abenshi turi mu kamenyero. Bigenda bihinduka idini, bigenda bihinduka twubaha imihango y'amadini n'amatorero kuruta gusa na Yesu no gukora icyo Imana idushaka. Naguha ibimenyetso birenze nk'ijana bigaragaza ukuntu itorero riri mu ntege nke kubera akamenyero. Jenoside yarabaye, abakristo ari 95%. Nyuma yaho umuryango uri gusenyuka ku kigero giteye ubwoba, kandi hasenyuka iz'abarokore n'izitari z'abarokore. Urubyiruko rwacu rumerewe nabi hanze aha, uhereye aho ku gisimenti bavuga n'ahandi, kandi ntacyo bitubwiye. Iyo urebye ibigo ngororamuco dufite uhita ubona ikibazo dufite. Kubera iki? Ukibaza ngo ibi bishoboka bite itorero rihari? Kubera iki? Turubaha imihango itorero, ariko gusa na Yesu. Iyo tuvuze ijambo ry'Imana bakavuga ngo ijambo ry'Imana ryabaye ingume, ntabwo nzi niba mwumva icyo bishatse kuvuga. Ikibazo twagize ni kimwe, tubizi mu mutwe no mu mpapuro, ariko guhuza ubuzima bwacu n'icyo rivuga ibyo byatunaniye. Gufata Bibiliya yose ku mutwe bishobora kukugora, ariko ndakwinginze, nusoma ijambo rivuga urukundo uzakundane. Nuvuga ijambo rivuga gusenga uzitoze gusenga kugeza igihe uzabishobora. Nusoma ko rivuga gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa, itoze gutanga. Igihe cyose uzahuza ubuzima ijambo ry'Imana n'ubuzima ubaho bwa buri munsi, rizagukorera. Imana niyo kwizerwa ku ijambo ryayo. Ikibazo twagize ni kimwe, igituma turi mu kamenyero nuko tubizi mu mutwe no mu mpapuro, ariko tutemeye ko bihindura ubuzima bwacu.
umunsi umwe twari muri Isirayeli hanyuma tubaza abisirayeli turababaza mwebwe mugusha imvura ukwezi kumwe hari n'igihe mumara imyaka ibiri nta mvura iguye kandi murajya mugahaga mugasagurira amahanga twe tugusha imvura amezi icyenda mu karere k'ibiyaga bigari kandi turashonje habaye ikihe kibazo abisirayeli barirata cyane aratureba aratubwira ngo erega ngo twebwe ubutayu bwacu ngo ngubu muraburebe mwari ku butayu bw'iwanyu ngo buri mu mutwe ese warenzaho iyi bamara imyaka ibiri nta mvura iguye barajya bagahaga twebwe tugusha imvura dufite irenze ikenewe kandi ntiduhaze nkabo kubera iki bo ijambo ry'Imana rirasa n'ubuzima bwabo iyo bavuze ngo Isirayeli uzaba umutwe ntuzaba umurizo nabambere mu bintu byose nabambere mu gisirikare nabambere mu buhinzi nabambere mu ikoranabuhanga ibintu nibyo Amerika igeraho mirongo nka 60% bikogwa n'Abisirayeli ni umutwe muri byose iyo bavuze ngo uzajya uhage barajya bagahaga nyine iyo bavuze ngo imiryango izahora ikinguye ku manywa na nijoro imiryango ihora ikinguye ku manywa na nijoro none nagira ngo dufatanye gutekereza mwebwe mubona byaratumariye iki muzi cyo twazize akamenyero twaramenyereye kugeza igihe twubaha Imana gusa iyo twaje mu rusengero akaba ariko twitwara neza ariko ubuzima tubaho ku wa mbere no ku wa kabiri no ku wa kane no ku wa gatanu bukaba budasa n'icyo Bibiliya Abisirayeli bazize akamenyero uzamenya Imana ariko ntuzayimenyere yitwa Imana mu bihe byose ihora ari Imana ntuzamenyere Imana Abisirayeli bazize akamenyero biravuga ngo ijambo ry'Imana bigera igihe riba ingume nta n'ukwerekwa kwari kuhari mu Bisirayeli akamenyero niko katumye isanduku y'isezerano inyagwa akamenyero niko katumye umugwa ishiro usenyuka isanduku y'Imana ikajya mu bunyage kuko byaje kugera igihe Imana yicana Eli n'abahungu be bazize akamenyero nagira ngo dufatanye gutekereza ushakira Yesu uribuka urukundo wagiraga ushakira Yesu uzi ukuntu wihata gusoma Bibiliya ushakira Yesu uzi ukuntu wumva gufite inyota yo kuba mu rusengero Dawidi yaravuze ngo narishimye ngo ubwo bambwira ngo njye mu nzu y'Imana Dawidi yari umwami kandi w'umukire cyane natekereje ni gute umuntu uri kuri ico kigero ugira inyota y'urusengero ingana nk'iyo Dawidi yari afite ageze mu rusengero areba ibintu bihakoregwa aravuga ngo kuhamara umunsi umwe biruta kumara imyaka igihumbi ahandi niki yabonye mu munsi umwe mu rusengero kiruta imyaka igihumbi ahandi uzi ko ushobora kuza hano Imana ikakuvuga ikintu itavuze ku muryango wanyu mwene ndatatubwiye ngo Imana yamuhaye fave Imana ishobora gutangirana nawe ikintu gisha kuko wagiriye umugisha imbere yawe. Bibiliya iravuga ngo Dawidi yapfuye yifuza kuba umuzamu w'urusengero. Excellence. Yaravuze ngo nanezezwa no guhagarara ku marembo y'inzu y'Imana, pana ku ruhimbi. Hano harakomeye. Ku marembo y'inzu y'Imana. Tekereza aho umwami yifuza kuba umuzamu w'urusengero. None twebwe twibagiwe ko turi insengero z'umwuka wera. Bitunanira kubera maso ubuzima bwacu akamenyero karaza tumenyera ibintu byose kubaho kw'Imana kwiye kugaruka mu bantu b'Imana Imana ikongera kugira icyubahiro cyayo mu bantu bayitirirwa Imana ikumva ikiyumva neza iri hagati mu miti yavuze ngo nzagendera muri bo nkorere muri bo Imana yifuza ko buri mutima wose uhinduka igicaniro Imana yifuza ko buri rugo rwose ruhinduka igicaniro kiramye. Imana yifuza kugendera muri twe igatura muri twe. Ni wo mugambi w'Imana. Iyo urebye ukuntu babamba amahema ihema ry'Imana ryabaga hagati bakabamba amahema bakurikije aho umuntu wese yabagari yagomba kuba areba ku ihema. Imana iri hagati mu bantu. Bibiravuga ngo umunezero wayo ni kuba mu bantu.
ndashaka gusoza ku nkuru nziza. Bibiliya iravuga ngo suba inyuma ho gato, nubwo byari bimeze bityo, hari umudamu umwe yitwa Ana, Imana yera muzibyindi byaro. Ajya gusenga ababajwe n'agasuzuguro ka Penina, ntabwo yari akibasha kuvuga, yakubita iminwa gusa. Asanga Imana ifite ikibazo, hanyuma Ana nawe afite ikibazo. Abwira Imana ngo numpa umwana nzamukugarurira abo wawe iteka ryose. Mwibuke ko Imana yari ifite ikibazo cy'umutambyi Eli n'abahungu be bayinaniye, hanyuma Ana nawe afite ikibazo cy'umwana. Imana ikorana n'ubushake bwayo. Ana yarageze igihe atakibasha kwihangana. Buriya reka mbabwire, nubwo yari afite Elukana mwiza umubwira ngo umugore wanjye mwiza iturize nkurutira abahungu icumi wobyara, ariko mwibuke ko yari umugabo atari umwana we. Ari gihe duhura na ba Elukana batubwira ngo igumiraho ngo ntacyo bitwaye. Oya, njyewe nkunda ba Penina kuko aragusunika, akagusunira gusenga no kujya gushaka Imana, Imana ikagukura ku rwego rumwe ikakujyana ku rundi. Hari igihe Imana yemera ibintu bidusunika mu buzima biducugusa kugira ngo tuyegere, ubwiza bwayo burabagira. Uzasanga igihe kinini washatse mu maso h'Imana ni igihe wari ufite ibibazo. Igihe wahuye na ba Penina nibyo byagusunikiye gushaka Imana, hanyuma ikubonye ikubwira n'ibindi. Icyo gihe Imana yari ifite ikibazo cy'umutambyi, abatambyi bayinaniye Eli n'abahungu be, Imana nayo Eli na Ana nawe afite ikibazo cy'umwana. Ana yaravuze ngo numumpa nzamukugarurira abo wawe iteka ryose. Akabazo nashaka kubabaza kamatsi, wowe ibyizaguha nibyo kumarika? Bibya bintu byose usaba Imana nibyo kumarika? Bifite aho bihurira n'ubwami bw'Imana? Ari indirimbo njya numva, urana indirimbo nyinshi twumva ntabwo ari gospel, n'ibikomere. Umuntu ahimba ibikomere by'iwabo n'inzara y'iwabo n'agahinda k'iwabo akaza akabidusukamo, tukagira ngo ni gospel. Kumbe atari gospel. Abaririmbyi baririmba ngo uwo munsi tuzemeza abadupingaga, abadufata ukundi n'abatwitiranye. Na Yesu yarazutse ntibemera, uzabemeresha iki? Hajya ibyo usaba Imana nibyo kwemeza abandi? Cyangwa uwo Imana niguha umwana uzamugarura abo uwiteka iteka ryose? Niba ibyo usaba bifitanye isano n'ubwami bw'Imana, nagusinyira nta mpamvu Imana itazabikora. Ariko niba ari kugira ngo unezeze kamere yawe, izabiguha yego, ariko nta nyungu y'Imana irimo. Abantu bari gusuzuguza Imana inkunga yabateye, ikaguha amafaranga ukayasambanamo, ikaguha icyubahiro ntuzubahisha abandi, ikakwambika ntiwambika abandi, ikakugaburira ntiwibuke kugaburira abandi, ugasuzuguza Imana inkunga yaguteye. Nagira ngo mbibutse ko impamba y'urugendo ntibibagize intego y'urugendo. Ibintu byose Imana izaguha, Imana nayo ifite ibyifuzo. Abatambyi barayinaniye, abatambyi bimuye icyubahiro cy'Imana, Imana yifuza abantu basubiza ibiri ku mutima w'Imana. Ntabwo abantu benshi bazi ko Imana igira ibyifuzo. Imana igira ibyifuzo bine, yabivuze mu isengesho rya Data wa twese. Icyifuzo cya mbere, yifuza ko abantu bayimenya ko ari yo Data. Icya kabiri ni uko tubaho ubuzima buyubaha. Icyifuzo cya gatatu Imana igira ni uko ubwami bwayo bwamamara. Icyifuzo cya kane ni uko ubushake bw'Imana buza aho turi hose. Mu kazi aho ukora mu buzima bwa buri munsi, ukwiye gutuma Imana nayo isubizwa, ugakora ku buryo abantu bayimenya ko ari yo Data, kandi ukabaho ubuzima buyubaha, ubwami bw'Imana bukamamara. Hari igihe ndeba umubare w'amadini dufite, twese intego ni ubwami bw'Imana, hanyuma urubyiruko rukaba rudupfanye, umubare w'utubare ukaba wiyongera. Muzi ko u Rwanda ari igihugu cya kane muri Afurika mu binywa inzoga nyinshi? Iyo urebye amadini yanditse muri RGB Kongara, ni gute umubare w'amadini uzamuka buri munsi, umubare w'ibyaha ntugabanuka?
birashoboka ko twese intego atari kugira ngo ubwami bw'Imana buze. Nagira ngo nkwinginge, nagira ngo nkwinginge nanone, nari mvuze ngo ndagira ngo nkwinginge uzatuma ubwami bw'Imana buze. Mu baturanyi, mu mugisha Imana izagu, uzakore uburyo ubwami bw'Imana bwa mama. Uzabugize neza. Imana ari ikeneye umutambyi, ana nawe akeneye umwana. Imana izaguha umwana, Imana izasubiza ibyo usaba, Imana izakugirira neza, ariko uzatuma ubwami bw'Imana bwa mama. Uzagira intego mu mutima wo kutazakoza izina ry'Imana isoni. Uzakore ku buryo abanyamubabaro bishima. Uzakore ku buryo Imana itazicuza ku byo ko yakugiriye neza. Ubwami bw'Imana buze. Bibaye intego yacu twese nk'abanyamatorero tukavuga ngo tugiye kwamamaza ubwami bw'Imana. Ndakeka ko ibintu bibazo byinshi byakemuka. Ariko ntekereza ko atari yo ntego ya benshi. Igihe Imana yavugana, ndashaka kugaruka ku rubyiruko, igihe Imana yavugana na Samweli, hari akantu kamwe nasomye kanejeje ku murongo wa gatatu. Kavuze ngo itara ry'Imana ryari ritarazima. Nubwo twagize intege nke, amatora ya Gikristo, nubwo twagiye mu ntege nke, ibyaha bikatwinjirana. Nubwo twagize intege nk'urubyiruko rukatunywana ibiyobyabwenge, nubwo twagize intege nke ingo zikaba ziri gusenyuka ku mubare uri hejuru, nubwo twarangaye jenoside ikaba duhari, nubwo twarangaye ibibazo bikaba bihari nyine tubireba, itaragimana ntirirazima. Haleluya. Itaragimana ntirirazima. Turacyafite urubyiruko rushobora guterana iminsi itatu. Itaragimana ntirirazima. Itaragimana ntirirazima. Dukwiye gucungiraho. Itaragimana ntirirazima. Itorero ntirirava mu isi. Nubwo ibibazo byaje, itorero ry'Imana ntirirava mu isi. Nubwo Illuminati na bya bindi byose byaterana byose n'abapfumu n'ibindi bintu byose bizarangira inkoni ya Mose, imizi inzoka zose z'Abanyegiputa. Nubwo hahaguruka imbaraga mbi nyinshi zirwanya Imana, Bibiliya avuga ngo itorero ryubatswe ku rutare n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Imishinga yanyu muyishoramo amafaranga, nyiri umushinga yawushoyemo amaraso. Iby'itorero bikurikiranira hafi, ntiryubatswe ku muntu uwo ari we wese. Ntabwo ryubatswe ku muntu uwo ari we wese. Nyiraryo yariraririye ijoro i Getsemani, yakubiswe inkoni nyinshi, yambaye ubusa ku bwitorero, yarapfuye arazuka, amavi yose azapfukama, indimi zizahamya ko Kristo ari Uwiteka. Itaragimana ryari ritarazima. Nubwo ibibazo bitwugarije, nubwo tubona biteye ubwoba, itaragimana ntirirazima, ryari ritarazima. Imana ihita ihagurutsa Samweli ivugana nawe. Dufite ibyiringiro. Nubwo itorero rya Kristo dusinziriye, hari ikintu Imana yavuganye n'u Rwanda kububyutse buzaza. Buri gihe cyose mpanasenga mbwira Imana ngo uzampe kubirebesha amaso mbere y'uko mpfa. Sinakijijwe kera, nakijijwe mu minsi ishize, muri 86. Igihe nakizwa mu itorero 80% bari buzuye umwuka wera. Nabonye aho korari iririmba ahantu hose hari umudayimoni akavuza induru. Nabonye aho korari iririmba umuntu aje mu kibanza cy'urusengero afite abadayimoni bakamukubita hasi. Nabonye imbaraga z'Imana zihagurutse ibirema zikiza abagwayi. Nabonye ubuntu bw'Imana bukorera mu bizera. Nyambwira Imana ngo icyama nkazongera kubibona mbere y'uko mpfa. Nkazongera kubona ububyutse bw'itorero. Nkazongera kubona ba Samweli bahaguruka, Imana ikabakoresha ibikomeye. Itara ry'Imana ryari ritarazima. Nubwo twasinzirije ijambo ry'Imana ikaba ryarabaye ingume, ndebe ibintu byuzuye kuri YouTube mw'abantu. Ndebe ibintu byuzuye buhamya bwo kubesha, ibintu abantu bahimba bashaka views. Nubwo hari ibyo bintu byose bimeze bityo, itara ry'Imana ntirirazima. Nubwo ijambo ry'Imana ryabaye ingume, nubwo iyerekwa risigaye rigoye, ariko itara ry'Imana ntirirazima. Iby'itorero bikurikiranira hafi, kandi amaherezo azatugirira neza. Ndabizi ko umusumwa azatugarukaho bubyutse bukaza.
ariko ntacu kuba muri aha Imana ishimwe mwe mukomeze muzi ari umunsi umwe muzasanga Imana ihari ari umunsi umwe muzasanga Imana ihari nigeze kujya mu giterane ahantu sinshaka kubavuga izina muri ninjiye mu rusengero numva hari kubaho kw'Imana umva hari kubaho kw'Imana hari abantu basenga kumanywa na nijoro noneho uwo munsi habatizwa mu mwuka abantu 230 sinzibagirwa uwo munsi akana k'imyaka itatu kuzuye umwuka wera akavuga mu ndimi karagenda akajya inyuma hariya hariya urugabo rw'urukire rusambanye uwo rushatse hanyuma ako kana karagenda karufata ipantaro kararuza na karufukamisha imbere y'abashumba uwo mugabo araturi ibintu biteye ubwoba mu byusa abantu bari hano mu byusa abantu baratura mu byusa nta muntu ubika ibyaha mu mutima ngo byemere mu byusa nta wakura mwinda ngo yongera ririmbe mu byutse nta muntu yagambana ngo narangiza gigaburogera mu byutse nta muntu yahemuka ngo yambure ngo akomeze aririmbe no musenge ntabwo byashoboka mu byutse buzagaruka imana izaduha ibihe byiza impamvu ubona ukora ibyaha ukabona birakoroheye nuko nyine udafite ibihe byiza mu mutima iyo turi hafi y'imana tuba turi kure y'umubiri iyo turi mu mubiri tuba turi kure y'imana imana izongera kutugarura ibihe byiza itaragi imana ryari ritarazima nagira ngo mbwire rubyiruko nshuti zanjye tubafite mwibyiringiro byinshi mukomeze mube ku gicaniro mube hafi y'Imana Imana izatwuzuza umwuka wera kandi ntekereza ko Imana izakosora ibibazo byabayeho ikoresheje urubyiruko rufite umutima wo gushaka Imana rushaka mu maso h'Imana kugira ngo ibihe byiza bigaruke icyakora biradusaba kuzura umwuka wera kubera ko kubahira Imana mu nyama n'amaraso birakomeye ariko turetse umwuka wera akayobora ubuzima bwacu tuzagera kure yashoboka kunamisha amaso dusenge ndasoje ntabwo waba waragize akamenyero ukaba waramenyereye uko batanga icya cumi n'uko basenga ukaba utangiye kubona hari ibikwinjirana kubera akamenyero ntibyashoboka ko umaze iminsi wumva itara ugenda uba kure y'Imana kubera ko utakiba utagihuza ubuzima n'ijambo ry'Imana nagira ngo dufatanye gusenga muri aka kanya Imana iduhaye tuba abanyakuri ubwira Imana ngo Mana nifuza kongera kugirana ibihe byiza nawe nifuza kongera kuryoherwa n'agakiza kawe nifuza kongera kugukorera numva mpamanya n'umutima nagira ngo ubishatse uhaguruke dusenga ushatse duhaguruke dusengane mana ya Aburahamu mana ya Isaka mana ya Isirayeli tugucire bugufi kuri aya manywa tugucire bugufi uradukunda kuko wadukuje muri Egiputa amaboko akomeye wadukuje muri Egiputa imbaraga nyinshi ariko byatumye tumenyera twamenyereye imikorere yawe twamenyereye guterana twamenyereye ubuzima bwo kugusenga bihinduka ibisanzwe ibyaha biratwinjirana utubabarire tugucire bugufi mwami ntabwo twifuza kukumenyera ntabwo twifuza kumenyera uko bagukorera ntabwo twifuza kumenyera ibyo gukizwa akamenyero niko katumye icubahiro kiva kuri Isirayeli birashoboka ko twasuzugwe n'ibintu byinshi kubera akamenyero turasenze ngo uduhagarika ahakwiriye udushoboze mwami tugucire bugufi imbaraga zawe zitugarukeho turagushimiye ku itara ryawe ritarazima turagushimiye ku itara ryawe ritarazima turagushimiye ku itoro rikiri mu isi turagushimiye kuduhaye umwanya wo guterana turagushimiye kukiduhaye ubuntu bwo kuba imbere yawe mwami turasenze ngo tugarukeho utugirire neza uhagurutse imbaraga mwami za gisore nkuko wahagurukije Samweli akagukorera ngo uhereye Idani kugera i Berisheba ngo bari baramenye ko yarundukiye mu buhanuzi bw'Uwiteka turasenze mwami ngo uhagurutse imbaraga nsha ijambo ryawe niko rivuga ngo abasore n'inkumi bagenda bakananirwa ngo reka bakwiringiye
ngo bazagenda bekunanirwa baziyubura mu mbaraga nsha. Turasenze mwami ngo duhe imbaraga nk'izi kizu tugukorere, dukore ubushake bwawe, turambiwe agasuzuguro, turanze ko ibyaha bituvogera, duhe guhagarara hakwiriye, duhe kugukorera umutima uhuye. Dushoboze mwami, tubabarire, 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 ibyo twakoreshejwe na kamenyero bitubabarire, udushoboze guhagarara hakwiriye, imbaraga zawe zibane natwe mu izina rya Yesu. Amen.